Tanzania n'ababyeyi be ndetse n'abavandimwe be. Iwabo bakundaga guteka ifi kuko papa wabo yari umurobyi mu kiyaga cya Tanganyika. Nyamara Asha ntiyakundaga ifi kuko baziryaga kenshi cyane. Maze abwira mama we ko iyo ariye ifi mu nda hamurya n'ahantu hose. Kuva icyo gihe bakamutekera ibindi biryo bitarimo ifi kugira ngo atarwara. Nyamara byarahendaga cyane kandi nta mafaranga bari bafite. Igihe kimwe papa na mama ba Asha baratashye basanga Asha yananiwe kuvuga. Bamubaza icyo yabaye agapfuneka gusa agakuba mu muhogo. Maze bamujyana kwa muganga. Maze muganga arimo kuvura Asha asanga n'ihwa ry'ifi ryahagamye mu muhogo riramuniga. Maze ababyeyi ba Asha bamenya ko iyo babaga bagiye Asha yajyaga kwiba ifi mu isafuriya akazirya. Maze baza akababeshya ko atarya ifi, bakamugurira ibindi biryo nabyo akabirya wenyine. Bibiliya iravuga iki? Imigani 12 umurongo wa 22 haravuga ngo ururimi rubeshya ni ikizira k'Uwiteka, Uhoraho anezezwa n'abanyakuri. Imana iturinde kubeshya.